Kaze kuri The Last Question uyu munsi rero tugiye kwigira kuboha ingofero imeze utya. Ni ingofero nziza cyane. Hari umuvandimwe yari yifuje ko twaboha ingofero yaba nziza ku ba Islam abagabo, ingofero yaba yoroshye idakomplitse kandi yaba ari nziza. Uvuga ngo ingofero iba isa nkaho ari ngufi ntabwo aba ari ndende ku buryo ihita igera mu gahanga bikarangirira aho ngaho, ntabwo bisaba kuyikuba. Oya, niyo mpamvu aho imbere twahakoze muri ubu buryo kugira ngo habe hasa neza, ubona ukuntu hameze. Uburyo rero twahaboshyemo, urumva tuboha, twahereye hano hejuru, tuboha igice cy'uruziga, tugenda twongera, tuboha imirongo itandatu, noneho duhita tuza kuboha kino gice, guturuka hano kumanura kugera, tuboha imirongo itanu, noneho duhita tuza kuboha iki gice cya nyuma cy'imbere gisa n'icyegeranye, urabona ukuntu kiboshye. Rero ni cyo cya nyuma twakoze, imirongo itandatu. Ubwo yose hamwe hano ni itandatu, aha ngaha ni itanu, cumi n'umwe, ubwo ni mirongo cumi n'irindwi. Ntabwo ari imirongo myinshi rero. Ikindi ntabwo ukora nini cyane kuko iba ikeneye ko uyambaye iba imwegereye. Ubwo rero ingofero nziza nk'izi ngizi muzibohe abakiriya banyu by'umwihariko abayisilamu, cyangwa nawe ushobora kuba ukunda ingofero isa nk'aho ari ngufi ikwegereye, yaba ari nziza kuri wowe. Ubona ko rero ari ingofero nziza. Ubwo rero niyo tugiye kwigira hamwe turebe uko ikorwa. Ubwo mbere y'uko dutangira mukore subscribe abatarayikora, ikindi ubisangize n'abandi nabo bige nabo babimenye kugira ngo tube benshi. Ku kindi wakora kuri like, ni ibintu biba bifata amasegonda make no gukoraho guhoraho gusa, ubundi tugahita dukomeza. Ikindi rero mbanasize nimero ya telefone muri description, ukeneye kutuvugisha, ukeneye kuduhamagara, hari icyo wifuza kutubaza cyangwa se hari icyo ushaka gusobanuza, wenda ukeneye kumenya aho wagurira ubudodo, uratwandikira tukagusubiza cyangwa se ukaduhamagara. Iyo nimero ya telefone rero wanaduteraho inkunga, ubona ibyo dukora hari ibyo byakumariye, wadutera inkunga niyo yaba iy'urudodo rumwe, aba ari ikintu gikomeye kuri twebwe kuko bituma tubona ibyo bikoresho, tubona ubwo budodo, noneho tugakomeza tugakora tukiga n'ibindi bitandukanye. Ubwo rero ndizera ko aho muri mwese mumeze neza, by'umwihariko ababoshyi mwese ndabashuhuje. Ubwo rero reka dutangire. Ubwo mu gutangira rero, kuba ingofero yacu bikenera urudodo runini, ikurushe turakoresha kandi n'ubundi nk'ibisanzwe niyo dukunda gukoresha umukasi ndetse n'urushinge. Ubwo mu gutangira rero, tangira gukora ipfundo ry'uruziga. Urabona ukuntu bimeze, ugiye kuba hano uciye n'izindi ebyiri uze mo hano muri aka kenge, ugiye kuba mu nshuro cumi n'ebyiri. Ubwo kano ntabwo turi bukabare, turabara rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, cumi, cumi na rimwe, cumi na kabiri. Urabona ukuntu rero bimeze. Undi usoje wituza ugakurura kano kagozi gatoya, ugakuruye ahita yifunga. Ubwo rero gukora umurongo wa kabiri, noneho gufunga urajyuza kuri ino nyabutatu ya mbere waboshye. Hano hejuru haho ariho uhita ufungira umurongo wa kabiri, uraboshye n'ebyiri. Hano n'ubundi uba wasoresha niho uri butangirire, ugiye kubohamo inshuro ebyiri. Urabona ukuntu bimeze, hakurikiyeho naho ubohamo inshuro ebyiri. Buri mwenge ugiye kugenda ubohamo inshuro ebyiri. Ubwo uraza gusoza uyu murongo ufite inyabutatu makumyabiri n'enye. Urabona ukuntu bimeze rero, uhita uza hano inyabutatu ya nyuma. Urabona ukuntu bimeze rero, izi ni za shene ebyiri. Hano kano ubona ari gatoko urakihorera, noneho iyo usoje umurongo wawe uhita uza kuri za shene ebyiri urazihorera, cyangwa ukabara shene ebyiri ya mbere, ya kabiri, hano gatatu, cyangwa ukareba kuri inyabutatu yawe hano hejuru ugahita ufunga. Umurongo wa kabiri ukaba urarangiye, ugiye kuboha shene ebyiri. Buri gihe urajya utangira hano wasoreje, ubohe inshuro ebyiri. Nyuma yo kuboha inshuro ebyiri, hakurikiyeho ubohe inshuro imwe, hakurikiyeho ubohemo inshuro ebyiri, hakurikiyeho ubohemo inshuro imwe, hakurikiyeho ubohemo inshuro ebyiri. Akomeza gutya tugaruka tugeze ku musozo w'umurongo wa gatatu. Ubwo rero urabona ko turasoza tuboha inshuro imwe, kuko batangiye uboha inshuro ebyiri, turaboha inshuro imwe gusa. Urabona ukuntu bimeze. Noneho wituza kuri nyabutatu yawe ya mbere,
gahita ufunga uruziga ngo gatatu kabasoje kuba kane rero bashenikire n'undutangirire hahande hano gutya n'undu bawagize usoreje ni na utangira ukatangira ubunjuro gi n'uno gahuha inshuro imwe gahuha ni inshuro imwe umyenge ibiri ikurikirana n'uno akurikiye gahuha inshuro ebyiri muri uwo mwenge umwe nuko nuko bagenda bongera uruziga rero tuza hano inshuro imwe umwenge ukurikiyeho akurikiye naho wahemo inshuro imwe akurikiye wahemo inshuro ebyiri nuko nuko bimeze rero dusoje umurongo wa kane duhita tuza dusoze ubundi dukore umurongo wa gatanu mashini ebyiri dutangirira hano n'ubundi none tugiye kubaho inshuro eshatu zikurikirana rimwe kabiri gatatu nyuma yo kuba inshuro eshatu akurikiyemo umwenge ukurikiyeho wemewe inshuro ebyiri ingero we rimwe kabiri gatatu akurikiyeho ubaho inshuro ebyiri akomeza bagaruka tugeze ku musozo rero dusoje umurongo wa gatanu urabona ukuntu umeze tugiye gukora rero umurongo wa nyuma wa gatandatu ariwo wa nyuma ni ukubasha n'ibintu bisanzwe hano wasoje akaba ari guhita unatangirira nyuma tugiye kubaho inshuro enye rimwe kabiri gatatu kandi nyuma yo kubaho inshuro enye akurikiyeho ubaho inshuro ebyiri naba hari imwe kabiri gatatu ahantu hakurikiyeho ubuhe inshuro ebyiri bakomeza ibi ngibi rero bakareka tugeze ku musozo aha rero turi kugana ku musozo umurongo wa gatandatu ukagomba guhaga inshuro enye undi ukabaha umwenge ukurikiyeho ukabahamo inshuro ebyiri tuza ku nyabutatu ya mbere cyangwa ku mwenge wa gatatu uturutse kuri za shini ebyiri leta usoza ubu rero ingofero yacu ntabwo dushaka ko iba nini cyane kuko ziriya ngofero iba isa nkaho yegereye umutwe urabona ukuntu ingana ubwo rero bitewe n'urudodo wakoresheje ushobora kuba wakoresheje urutoya cyangwa runini kurusha urwanjye njyewe ku bwanjye naboshye imirongo itandatu rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu ubwo rero ntabwo waboha bitewe n'urudodo ufite ushobora kuba itanu ubundi ufite urudodo rubyibushye kurusha urwanjye ushobora kuboha irindwi cyangwa umunani nawe ukoresheje akadodo gato ariko muri rusange turebye ibipimo urabona ko ari inshi esheshatu n'igice ugomba kubaha kugira ngo uze kubona inshi esheshatu n'igice ubwo noneho reka turebe igice cya kabiri uko turi bugikore ubwo rero gukora igice cyacu cya kabiri uraboha sheni eshatu noneho ntabwo uratangiza ebyiri kuko iragiye ibarwa nk'aho ari nyabutatu hano n'ubundi watangiye wasoreje ubuhemo inshuro ebyiri biraza gufatwa nk'aho ari nyabutatu eshatu urabona ukuntu imeze urabara rimwe kabiri gatatu noneho noneho dutangiriye ugiye kubariya hano hambere hano hakurikiyeho uzibohe hano ha gatatu urasimbuka hano urasimbuka kabiri uze hano ha gatatu ubohemo inshuro eshatu urabona ukuntu bimeze wongere usimbuka hano usimbuka uze hano ha gatatu ubohemo inshuro eshatu urakomeza ibi turagaruka tugeze ku musozo kurubona rero ukuntu byabaye rero ukuntu ndi hano hari busigare tubiri uhita uza hano kuri ya nyabutatu yawe wabushye bwa mbere cyangwa za sheni eshatu hano hejuru haho uhita uza uhite ufunga none iyo utari kongera uruziga ihita yihina ni ukuntu rero imeze ubwo gukora umurongo wa kabiri nk'uko dusanzwe tuzi ko akenshi iyo wabushye muri ubu buryo uhita uza kubohamo hano hagati ntabwo ari ko tubigenza uhita uza hano gutya hakurikiyeho uze ariho uhera urabona sheni eshatu n'ubundi hano uhita uhamo inshuro ebyiri noneho zisanga izi nyabutatu eshatu bikaba bikarwa nk'aho ari inshuro eshatu n'ubundi urasimbuka rimwe kabiri uhita uza ha gatatu uhita uza usimbuka aha usimbuka aha ubwo bihita biza kuri ino nyabutatu zino baboshyemo hagati haho ukaba uhamo inshuro eshatu
ukuntu bimeze. Gusimbuka hano ugasimbuka hano ukaza aha gatatu. Aha rero ntabwo aho tugeze, ugahita usimbuka hano kabiri, rimwe, kabiri, uhita uzana hejuru, uhita usoza. Uno murongo rero wa kabiri turawusoje, urabona ko ingofero yahise inywera ihita yirina kuko ntabwo uri kongera uruziga. Ubwo rero umurongo wa gatatu, wa kane n'uwa gatanu nibyo dukeneye kubuha, turabikora kimwe, ni kimwe n'ubundi urajya ugera hano usoje, uhita uza imbere ku wundi mwenge ariho usoreza, ubundi ubohe sheni eshatu, aho aha ngaha n'ubundi uhita ubohamo inshuro ebyiri zisanga izo sheni eshatu, inshuro eshatu, rimwe, kabiri, gatatu, uhita usimbuka rimwe, kabiri, uzaba gatatu. Urabona ko ari gusubiramo imirongo, ibintu bisa. Uyu ni umurongo wa gatatu kandi dukeneye uwa kane n'uwa gatanu. Ubu tugiye gukomeza ibi ngibi turagaruka dusoba tugeze ku musozo w'umurongo wa gatanu. Twavuze ko ingofero ntabwo iba igomba kuba ndende, nibwo iba iri nziza nyine buno bwoko. Niyo mpamvu turaboha imirongo itanu, noneho duhita dukora igice cya kabiri. Igice cya gatatu nako ari nacyo cya nyuma. Rero turi kugera ku musozo wo gukora kino gice cyacu cya kabiri, ubundi duhita dukora igice cya gatatu aricyo cya nyuma. Urebe ukuntu bimeze, urabona ukuntu rero ingofero yawe yabaye, urabona kugeza ubu rero ukuntu imeze. Ubwo rero mu gukora igice cyacu gikurikiyeho n'ubundi uraza bisanzwe, noneho uraza gushyiramo utu twombi tubiri. Ubundi usoza, urabona ukuntu rero bimeze. Ubwo mukora rero igice cyacu cya gatatu, ugiye kuboha sheni ebyiri, utangire n'ubundi hano usoreje, uraboha igice cy'inyabutatu. Uraza tube ari dutatu, uhita ucishamo. Aka ntabwo uri bukabare. Ugende uboha bisanzwe muri buri mwenge. Uri kugenda uboha muri buri mwenge igice cy'inyabutatu. Aha rero nakugarutse aho watangiriye, ugendaga ubohaho inyabubiri, ubona ukuntu byabaye. Ubwo rero mu gukora imirongo ikurikiyeho, kandi dukeneye imirongo itanu, noneho urajya uza kuri za sheni ebyiri hano hejuru haho ariho usoreza. Urabara sheni ya mbere, sheni ya kabiri hano hejuru ya gatatu, cyangwa ukareba kuri hano waboshye bwa mbere hejuru haho, akaba ariho uza gufungira uruziga rwawe. Urabona ukuntu bimeze. Numara kubona umurongo rero uboha sheni ebyiri. Noneho mu byo tugiye kubaha iki gice cyacu, noneho abaha uba wasoreje ni naho uba uri butangirire. Unajya hari utu tuntu tubiri gutya hano munsi yaho, noneho nta na hamwe tubohera hano, urahindukiza naho ubona utu tuntu tubiri. Noneho hano hejuru sinzi niba bigaragara neza kubera urudodo ari umweru cyane, ndakeka mubibona. Urabona hano hejuru hari utu tuntu tubiri, tuno tubiri turebana, utu tubiri. Noneho uhindukije gutya ingofero yawe, urabonaho akanaka, none urajya uza ubohe kuri aka kano. Na uhindukije ni tubiri, wanagira gutya ukabona utundi tubiri, tuno tubiri. Ugiye kugenda ubohera kuri aka ku ruhande kano. Ubwo waboshye sheni ebyiri, ugiye guhindukiza gutya uze ubohe kuri aka, ubohe igice cy'inyabutatu. Urabona twa tundi tubiri two turasigara, ariko wahindukije uza kubohera kuri aka. Uhita ubibona iyo uri kuboha rwose, ntabwo wabiyoberwa. Urabona ko tuno two duhita dusigara ari tubiri. Urabona ko rero bimeze, wibuka ko urakomeza kubohera hano inyuma muri kano kamwe, ugakomeza gutya mpaka ugeze ku musozo.
rero hano aho tugeze zigaje kuboha hano naha inshuro ebyiri ningaba ndasoje abangaritse aho natangiriye ubwo iyo uje aho watangiriye bituza kuri ya nyabitatu ya mbere twita uza hano hejuru ugahita ufunga uruziga rwawe nakunera mezi ikora umurongo ukurikiyeho n'izashinga ebyiri none urabona ko nini ni tubiri twari tuba hejuru ariko ugahindukiza ukabona utundi tubiri kandi ukibuka gutangirira urabona ko hano uba wasoreje hano uba wasoreje niho uba ugomba no gutangirira utangira kuri aka kabanza ntabwo uba ugomba kugasimbuka urabona ko umeze none ugahindukiza ukaza kubahera kuri aka ku ruhande rero ibi ngibi turabikora ku mirongo itanu uyu ni uwa gatatu hari uwo twaboshye bisanzwe n'uri ukurikiye n'uyu ikaza kuba yosamye imirongo itanu ugenda uboha igice cy'inyabutatu urabona rero n'uyu murongo urasojwe n'ukuntu hagiye hamera ibyo ngibyo rero urakomeza bakugeze ku musozo aha rero turi kugana ku musozo urabona ko bimeze bituza ufunge uruziga rwawe nuko bimeze igihe gucisha amashini kuri uru rudodo nurangiza uruca kandi ugakurure urabona ko rero bimeze urabona ko rero ingofero yacu yabaye neza cyane ubwo rero igisigaye ugiye gukora isuku ni ugufata urushinge utudodo tukagenda twinjiza ntabwo aba ari byiza ko waduca ntabwo ari byiza ko waduca ubwo uhita uzamo imbere akaba ariho ugenda ugashyira imbere mu ngofero ukajyana ukakageza kure ushobora kugaca hariya wasoreje kaba kazahambuka ikindi iyo ugaciriye hariya uba wasoreje ntabwo kaba gasa neza ubwo rero icyiza ni uko ugenda ushyira mu nkingi hagati no hagati ubwo rero nawe ubona wakagejeje kure ushatse agaca ubwo n'ahandi hose haba hari akadodo nuko nguko bigenza hano rero ukuntu haba habaye heza nuko rero ingofero yacu dusoje imeze ni ingofero nziza cyane unabahereye hano hejuru ubwo kugira ngo ibe nini biterwa n'uko wakoze hano hejuru nyine imirongo wakoze twakoze itandatu ushobora gukora umunani ushobora gukora itanu bitewe n'ingofero ubunini ukeneye ubona ko rero nangaye imbere azajya imbere ku mutwe cyangwa se mu gahanga urabona ko niho hazaba hameze hazaba ari heza cyane kuri ingofero nk'izi ngizi tuziboye yego ubwo ahanini abantu bakunda ingofero zisa nk'aho ari ngufi cyangwa se ku bapapa b'abayisilamu abapapa cyangwa abasore igitsina gabo abayisilamu nabo iyo yaba ari nziza kuri bo rero mwite kuziboha ntabwo zigoye ni ukuri iki gice kibanza ukabishyira iki gice cya kabiri ukabishyira n'iki gice cya nyuma ubundi ukaba urasoje ubwo rero nawe utanga izindi video murakoze cyane